Hano gato mwumve, uyu bamwita Mama Martha. Azwi bokonzi. Uyu nguyu ni nyina wa Gisegeti. Baswahili nyonso batelemi, tozomona makambo oyo tozomona lelo. Abaswahili. Soki nga nalingi. Abaswahili cyangwa abantu bo muri Kivu barahagurutse. Reka twumve, ngiye kuyitranslatinga, muraza kubyumva, ndagerageza kubitranslatinga. Ubye utanisaidia nani Jolie, uko hapa? Si unasikiaka na unasemaka, sema tu. Sina wewe useme, unisaidie basi. Okay, allez-y. Nikistope una translate mu Kinyarwanda. Twagiye. Nguvu mu Kinyarwanda, Godfather nayo. Nani Felix azwi bokonzi, Baswahili nyonso batelemi. Felix cyangwa Kirombo cyangwa Perezida Felix Kiseketi afashe ubutegetsi, Abaswahili cyangwa abantu bo muri Kivu bose nabo muri Katanga barahagurutse. Tozomona makambo oyo tozomona lelo. Turi kureba ibyo turi kureba Soki uyu nga munsi. nalingi naloba. Ngiye ndashaka kuvuga. Baswahili oyo. Abo Baswahili. Na Bangala. N'abo bantu b'Abavugiringa b'Abangala. Bango nde baza Bakongole. Nibo Bakongomani bonyine. Bakongo n'Abakasaye bango baza Bakongole te. Abakongo n'Abakasayi bo ntabwo ari Abakongomani. Bakodirize te. Ntabwo bo bazigira bayobora kino gihugu. Po banda Kasavubu akufa, tomoni Mukongo mosusu ali. Kuva Kasavumbu yapfa ntiturongera kubona undi Mukongo, ni ubwoko bw'Abakongo, ntiturabona undi Mukongo uyobora iki gihugu. Lumumba akufa, tomona Kasaye mosusu aleka te, kaka oyo Kasaye. Kuva Lumumba yapfa ntiturabona undi Mukasaye uyobora iki gihugu. Aleki. Sikoyo bino bato ya Swahili nazotuna bino. Abantu b'Abaswahili, abantu bo muri Kivu n'abo muri Katanga muvuga Igiswahili, ndimo ndababaza. Zali Bakongole ya solo? Muri Abakongomani b'ukuri? Nga nayebi histoire moko ya mboka oyo nazovanda. Kuko njyewe nzi amateka y'iki gihugu nicayemo. Ndenge mindele basala Baswahili. Uburyo aba abazungu bakoze aba bantu bavuga Igiswahili cyangwa Abaswahili. Mbibutse ko aba bantu bo kwa ba Kiseketi bo ntabwo banareba, ntabwo bo bafite ikibazo cy'Abatutsi gusa. Abantu bose baba muri Kivu bavuga Igiswahili bose babafata kimwe. Ndenge mindele basala Baswahili. Njyewe nzi uburyo abazungu bakoze aba bantu bavuga Igiswahili. Il faut Congo tobunda na Baswahili na Rwanda ensemble. Twebwe nk'aba, uyu ni nyina wa Gisegeti, twebwe icya mbere tugomba gukora ni uko tugomba kurwanya abavuga Igiswahili cyangwa Abaswahili, tukabafatanya n'u Rwanda. Soki kobombarde Kivu mosusu, Kivu wana nyonso, kobombarde na bato na biloko, Président Félix sala yango. Nibiba ngombwa ko hari icyakorwa, turasaba Kiseketi bombarda Kivu yose n'u Rwanda, ubibombarde hamwe, ubisenyere rimwe. Reka nsubize inyuma ngatangire rimwe nari ngaciyemo, ndemba yabyumva aho rivuga ngo mana ngo senya isi uzubake indi. Umva no we ata. Tobunda na Baswahili na Rwanda ensemble. Turwanye Abaswahili n'Abanyarwanda muri rusange. Soki kobombarde Kivu mosusu, Kivu wana nyonso, kobombarde na bato na biloko, Président Félix sala yango, Nzambe mpe asala. Niba ari ugutwika no gusenya Kivu muri rusange, Felix Salango, Felix mwana wanjye, yisenyane n'ibintu n'abantu byose, twika, Imana izubaka ibindi cyangwa Imana izarema abandi, kuko n'Imana yarabikoze. Nzambe oyo yo pesa mabele wana asala. Imana yaguhaye kino gihugu yarabikoze. Na Gomora oyo Muri Sodomo na Gomora Imana yarabatwitse, nawe batwike mwana wanjye. Ezalaki na makambo lokola ya Congo, eza makambo ya se yawe, eza ya Sodome na Gomora ya imagination oyo bolobaka na français te. Ibi ngibi ntabwo ari imagination. Muri Sodomo na Gomora Imana yarabatwitse. Gisegeti, nawe twika Kivu n'u Rwanda. Ali makambo ya solo esalama na Egypte na bamboka mosusu. Ibya Sodomo byabayeho ni ukuri, ntabwo ari ibitekerezo nko mubitekereza, byabayeho, nawe bikoreye. Ba États-Unis wana bozoloba. Izo za Amerika muvuga. Mais bazali ko. Bariho. Tonga makambo mosusu ko. Barimo. Bazovivre na minerais na makambo batonga makanisi mosusu ya kokende. Barabasenye, barabisenya, birasenyuka, ariko abandi baravutse, Imana irema ibindi, babaho, bariho, barimo gukora ibihugu byabo neza. Nawe basenya, hazavuka abandi n'ibindi bintu. Yebisa bango babima. Nzambe ayebisa ye naza na ndeko na ngai. Yo mpe ata bango nyonso wana baza mabe, bato ozosala na bango kwene mupange na nasha umwa oza. Ibi ngibi sindi kubyumva, hari barimo gushyiramo ikirumbo. Ta moko te akoki kosala makambo ya kokamwa. Davidi asala azalaki ye moko. Ati Gisegeti mwana wanjye, nta muntu n'umwe muri leta ufite ukwizereramo cyangwa babiri ushobora gukoresha. Ko Dawidi yakoze ibitangaza ari umuntu umwe, wowe nta bantu nka babiri cyangwa batatu ufite wakoresha aho ngaho muri leta? Soki eza na oza na moko ata mibale. Niba ufite umwe cyangwa babiri. Pesa bango ordre. Bahereze order cyangwa bahereze autorisation, uburenganzira. Bamosusu wana kota na bango na baréunion. Ufate abandi bayobozi b'igihugu bose, ubatware mu nama, ubahamagaze mu nama. Mibale wana. Bariya babiri wamaze gutegura bakwizereramo nawe wizera. Ebisa bango babombarde Kivu na Rwanda mbala moko. Bohereze ubwo babwire we bohereze bahite bagenda bajye kubombarda u Rwanda na Kivu byose hamwe, babisibe ku ikarita y'isi. Mindele baya kosilisa biso. Hanyuma abazungu natwe ntibashake baze batumare. Ngasema te. Ntabwo Ko tuzasubira négocier te. inyuma, nta byindi Ko nama. bato ya Kivu baza bandeko na biso te. Kuko ntabwo abantu bo muri Kivu twe dufitanye isano nabo. Bato ya Katanga baza bandeko na biso te. Abantu bo muri Katanga ntabwo dufitanye isano nabo, ntabwo ari abakongomani nkatwe. Mawa ya nini? Agahinda kiki? Kasa ye tokokoma kufaka kaka boye bazosilisa biso parce que bayebi biso nde bato ya mboka wana. Abakasayi tuzakomeza gupfa kugeza ryari? Erega impamvu batwica ni uko bazi ko ari twebwe ba nyiri iki gihugu. Histoire ezoyebisa bango biso nde bato ya mboka wana. Histoire irababwira cyangwa amateka babwira ko ari twebwe ba nyiri iki gihugu. Sala oyo nayebisi yo. Kora ibyo nkubwiye nka nyoko. Ozangi ata mutu moko oyo andimele yo te. Ubu ngubu nta muntu ufite muri guverinoma ukwizereramo waha briefing akagenda akahita abikora, wowe akagenda agahita habombarda. Ye ordre abombarde nyonso eke. Bahereza uburenganzira cyangwa umuhe ordre agenda hatwike Kivu n'u Rwanda. Nzambe akoya kosala makambo mosusu na baoyo bakoya. Imana izubaka ibindi bintu, izane n'abandi bantu bashya, hatwike mwana wanjye. Wana nde maloba nalobi. Ayo niyo magambo nkubwiye nka nyoko. Eza ebele, tolembi na bato ya baswahili, tolembi na bango kobanda bakombo na bango, caractère na bango, makambo na bango nyonso, tolembi na bango. Siliza nyonso. Ndapfuye. Abantu bavuga igiswahili turabarambiwe, turabarambiwe, turabarambiwe. Iby'amazina yabo, ibyo bakora, turabarambiwe, bamareho. Mawa te bakasayeli bawe. Ntubagirire impuhwe mwana wanjye. Kivu bolongwa, bobanda kolongwa. Abakasayi bari muri Kivu mwese nimuveyo, nimuveyo, ntagire usigarayo mbere yuko bahasenya. Baza na Lubumbashi, bozonge epa na biso, problème ezali te. Abantu muri za Lubumbashi b'abakasayi nimuveyo mbere yuko umwana wanjye ahasenya. Nta kibazo kiriyo, kiri iwacu, nimugaruke iwacu. Felix bombarde Katanga na Kivu nyonso. Felix Tshisekedi, bombarda Katanga na Kivu byose. Tobandela zero. Tuzatangire bundi bushyashya kubaka igihugu. Tobi. Turananiwe. Kayo nguko jori kuko fatsi kwenye ni trompe. Ewa, ulisema bien kabisa. Hari icyo nabeshye? Nta na kimwe, ariko niba ari we nyina, ndabona aho Ni no. byose Ni mama we. byapfiriye. Ni mama ngiyo erega video ngiyo aho hejuru nayishyizeho, ngiyo niyo nayishyize aho hejuru, muze kuyumva neza abantu mwumva ingara. Ni uko agira nk'amasegonda 5 akavugamo ikikasayi cyangwa ikindi kintu, so Yewe. Twumvikane, ntabwo ibintu byoroshye, ngira ngo murabyiyumviye, ariko ndashaka kugira ngo mbumvishe abantu bari ku ruhande rw'umwanzi cyangwa abantu duhanganye nabo. Turi kujyana. Mi nasikia njo bale unaitaka kiwerewere. So birababaje ku rundi ruhande, niba umuntu nk'umubyeyi nk'uyu nguyu w'umu intellectuel we ashobora kwimagina ibintu nk'ibi ngibi, gukora ibintu nk'ibi, gukora ibisa n'ibi ngibi, ibi bintu birababaje, biteye n'ubwoba. Uyu nguyu navuga ko ari we mama. Ni ukuvuga nuza kwitegereza hari ibinyamakuru byanditse, ni ukuvuga ngo uyu mukecuru afite imbaraga. Buriya uyu mukecuru afite imbaraga nyinshi cyane. Buriya uyu mukecuru afite imbaraga, nyina wa Kisekedi afite imbaraga nyinshi nyinshi cyane. Umwana amutwara nk'agatenesi. So ariko anatanda, ntekereza ko ikintu cya mbere cyanzanye nshatse kugira ngo tuganireho, ariyo mpamvu ndi bwifuza Abarundi benshi cyane hano, ni iyi audio y'uyu mugabo w'i Burundi, niyo iteye inkeke. Ibi ngibi ibyifuzo by'uyu mukongomani byo ibi byifuzo bya Ntuza nta nicyo bimbwiye. Ibyifuzo bya nyina wa Cirombo nta kintu bimbwiye, kuko ntabwo ibi ngibi bishoboka. None se ntibabombarze? Ibi ngibi byo tubyihorere.